Yambi ku bantu bose muri kuri Gross Smart with Angelique hari hashize igihe tutavugana, but now mbazaniye top 10 businesses wakora muri kino gihe muri economy itangaje, aho ibikomoka kuri petrole byose byazamutse mu biciro. Hari umuntu waba afite amafaranga avuga ati ndashora he, ngiye kubereka rero ahantu hagera mu 10 ushaka gushora amafaranga yawe muri kino gihe ukunguka amafaranga menshi kandi ukabona abakiriya ku rwego ruri hejuru. Niba uri mushya kuri Gross Smart ndakwinginze iyi button yikandeho ya subscribe uze mu muryango w'abantu bifuza gukura financially. Kadutangire rero twihuse. Iyi top 10 ngiye kubaha business ya gatandatu na business ya 8 nizo zitangaje cyane nanjye nazikunze, niho ngiye gushora nanjye muri no minsi, so stay tuned. Yes, iya mbere ku rutonde ni yingiyi solar energy business. Solar energy, solar supplies. Umuntu utari kumva ibyo ndi kuvuga, ndimo ndashaka kuvuga ibintu by'imirasire y'izuba, imbaraga zituruka ku mirasire y'izuba, ibikoresho byose bituruka kuri ibyo. Ubwo harimo solar panels, harimo solar lamps, bira bikoresho byose bikabuta imirasire y'izuba hanyuma bikaba hari ikintu byakora. Nk'ubu hari solar water heater, izo urumva zizana zishyushya amazi abantu basha koga. Impamvu rero iyi business iri profitable muri no minsi, abantu bose bari gushakisha ikintu gishobora gusimbura izira generators zikoresha essence. Hari ama generators akoresha essence aba mu ngo z'abantu cyangwa se aba muri masalon de coiffure cyangwa mu ma companies atandukanye, nyine aho hantu hose. Rero abantu bari gushaka ikintu cyabisimbura. Rero ikintu cyabisimbura ni ikintu ukoresha nyine urumuri, imirasire y'izuba, imbaraga zituruka ku mirasire y'izuba. Aha, ibyo rero uzagurisha ni ibiki? Naho uzisanga ucuruza amatara, amatoroshi rechargeable bulbs. Murabona aya matara, hari amatara ari rechargeable, amatara ubu ushobora kongera gucomeka nyine. Ubwo na amatara abasha kuba recharged, ariko hano turi gukoresha solar energy. Hari amatara batereka ku zuba noneho agakabuta ya mirasire y'izuba noneho akaza gucana mu gihe cya nijoro. Hari solar batteries, ubwo na amabateri y'imirasire y'izuba. Solar installation services, ubwo nuvuga ngo niba ukeneye gukora business top number 1 ugomba gukoresha solar installation services. Nyine ibyo ni ibintu ushaka kugurisha, ibintu byose bituruka ku mirasire y'izuba. Impamvu rero nyine abantu bari kubikoresha nayibabwiye nuko ko abantu benshi bari gushaka ibintu bisimbura zino battery, zino generators, noneho no kugira ngo banabone ukuntu mwabonye ukuntu umuriro uri kugenda cyane muri no minsi. Umuriro ujya kubona ukabona urikubye. Rero abantu bari gushaka ikintu cyasimbura electricity ku buryo basha kubona amashanyarazi nyine bidasabye ko bakoresha electricity, bakabakoresha imirasire y'izuba. Niyo mpamvu nukora ino business abantu bazakugana ari benshi. Ikindi, ibi bintu bikenerwa cyane cyane mu ngo buri munsi kenshi. So ubwo bijyaniranye n'abantu batanga service nyine mu bijyanye na solar, barabakora installation, barabakora repair yabyo wenda byapfuye, abo bose amafaranga ari kwisoka kuri bo. So guys, iyi ni business number 1 ugomba gukora. Now business number 2 ni iyitwa phone accessories and electronics. Ibintu byose byama accessoire ya telefone. Ubwo harimo chargeri, harimo ama pochette, izi pochette z'inyuma, hari power banks murazizi ni zandi bacomeka, ushobora gucomeka uri kugenda nyine nta chargeri, nyine wibagiwe chargeri tuvuga uri mu modoka ukaba wacomeka. Hari ama ekuteri, bluetooth speakers. Ibyo byose birakenewe cyane. Ni business iri kuhitinga, iri mirazana amafaranga menshi muri kino gihe. Now business number 3, it's all about food delivery, local delivery services. Guys, no business nayikunda kangubwire niba ushaka profitable business muri no minsi. Food delivery cyangwa se gukora delivery y'ibintu muri rusange.
ahangaha rero bikora gute no gushaka either motorbikes ukabagura nk'akamoto muri Spiro harimo moto zigura makeya na hari ziri kuri promotion zigura miliyoni imwe ushaka kubona moto nziza hanyuma ikagikora delivery uragenda ukavugana na bara abantu bo muri vuba zira company zikora deliveries noneho ukajya utanga ukazajya ugenda ujyana ibintu ku makomande aho bagiye babisaba no kuvuga ngo muri no minsi biragoye kuba najya muri shop runaka biragoye kuba nakenera nk'ishati ngo mvuge ngo ngiye mu mujyi kuyigurira uwo mwanya abantu benshi nago bakiubona ikintu gikorwa niki ureba kuri TikTok cyangwa se kuri Instagram cyangwa nyine kuri kuma WhatsApp status z'abantu cya kumbuga zigurisha ibintu online none ikintu kunze ukakora order barahita bakikuzanira utavuya this is the life we like to live abantu bikigiye nago tugishaka kuvunika ibintu byo kwirirwa uzenguruka mu mujyi ugenda n'amaguru ntago tukibikunda urareba ukareba igiciro ugahita wereza amafaranga kuri mobile money bakakoherereza ibintu so rero muri business model yo gukora delivery no kuvuga ngo wowe ushaka kwishakira aka logistic koroshye ukagura nk'iyi moto hanyuma ikintu kiba kiri bukurikireho ugenda udeliveringa ibintu ku bantu babikeneye wowe bwa ushaka guhitamo kubyikorera cyangwa se ukayigura ukayiha umuntu ariko wayiregisteringishije muri izo companies zikora ibintu bya delivery service bitari ibyo nawe ushaka kubyikorera ni ufite imodoka iri aho ngaho itanywa essence birumvikana iri electric nuvango ufata umwanya wawe ukazajya urangurira abantu ku giciro gito ukagenda ubibashyikiriza bibintu birimo amafaranga abantu benshi muri office ntago bakijya mu restaurant no gutuma no gukora order bakazana abantu bakora ama orders muri Kigali ni benshi cyane so this is a profitable business wayitangira nonaha kandi yakungukira muzanshimira nyuma sibyo so we are going to business number 4 business number 4 ni ibintu bya water refill and purification business water refill and purification business ibingibi rero ni kwa kundi ushaka gukora business nka murabona nka bantu bakora iby'amazi jibu sinzi nabonye nditwa Safest hadutse ama companies menshi asigaye curuza amazi impamvu iyi business iri profitable bara litiro z'amazi munywa ku munsi wanyu zingana zite tuvugisha ukuri amazi urugo rukoresha ni menshi kandi buri rugo rugenda rukeneye amazi uko bukeye nuko bwije ntago uzavuga ngo ntago tuzanywa amazi ntago bishoboka kandi abantu bakitekera amazi ni bakeya so uramutse ukoze ino business yo kurefilling amazi meza no kuyatunganya noneho ukayagurisha abantu ni ibintu byoroshye kandi bitanga amafaranga menshi ni ikintu kizahora gikenerwa buri munsi ikindi transport yacyo ntago bihenze ntago bigoye so bivuze ngo iyi ni profitable business ni ufite amafaranga wifuza gushora ushaka kumenya uri gushora amafaranga yawe this is the kind of a business na recommending please wibuke gukora subscribe niba uri gukunda ibiganiro byacu ukore kuri like hanyuma wibuke unakore share uyohereza abantu benshi babashe kuzajya bakurikira ibiganiro byacu kuri Grow Smart with Angelique now let's move on business number 5 guys iraza kugutangaza cyane iyi ngiyi ijyanye na farming and greenhouse agriculture biratangaje ko ibi twe turimo turabivuganaho n'umuntu dukorana turimo turatekereza gukora ibintu bya greenhouse agriculture rero ni bimeze gute unuguhinga bya bihingwa bimeze busenda bisana gute ni bihingwa bitari kwa kuvuga ngo ni ngandura rugo cyangwa iki ni nka horticulture niko babyita hari rero muri ibyo ngibyo ibintu ushaka guhinga rero ni ibi harimo tomatoes no guhinga inyanya ibitunguru mushrooms ni hajya bitagute mu Kinyarwanda mushrooms murazizi ni babyita gute oh my god I don't remember the term mushrooms murazizi harimo pepper urusenda na herbs nibindi na biriya bintu by'ibi spices herbs haba ubwo twavugamo nka celery
twavugamo celery, twavugamo ibitunguru by'ibibabi, twavugamo persile, twavugamo herbs, ni biriya bintu by'ama spices by'ibirungo muri make, sibyo? Nuvuga ngo iyi greenhouse mushrooms ndazibutse, ibihumyo guys, hari igihe Ikinyarwanda kinyisoba. So iyi nuvuga ngo impamvu iyi business iri profitable mu ntega amatwi, impamvu iyi business yakwinjiza amafaranga menshi, nukuvuga ngo aba restaurant ibiryo bizaguma bikenerwa iteka ryose, nta na rimwe abantu batazakenera ibiryo. Noneho ikindi, ibiryo biri kugenda bihenda ku masoko bitewe nuko biri gukurwa hanze, byava hanze bikaza bihenze. Uko bihenda niko biba bikenewe cyane. Rero uramutse ubyihingiye urumva ko byakwinjiriza amafaranga menshi y'umurengera. Noneho ikindi, ibi bintu impamvu nyine tuvuga greenhouse agriculture, iyi greenhouse ni bwa buhinzi bukorerwa cyane ahantu nyine bukorwa mu gihe budashobora kugirwaho ingaruka n'izuba ryinshi cyangwa se n'imvura nyinshi. Murabizi ko ikirere cyahindutse, isi irimo irarwana no kugira ngo ikirere gikore neza. Ubusanga abantu benshi ari nabyo bintu nyine bahanze amaso kugira ngo climate change nyine ibe normalized. Nuvuga ngo ubu ngubu imvura irabura, abantu bagahinga bigapfa bakarumbya. Ariko ibi bihingwa mbabwiye aha nk'ibihumyo ntibisaba amazi menshi, ntago bisaba kubyuhira amazi menshi. Ni ibintu ushobora kuhira wowe ubwawe, ugafata icupa ukagenda usukaho amazi, urabyubakira. Nuvuga ngo umuntu wifuza gukora ino business byamusaba kwiga uburyo ubuhinzi bukorwamo, hanyuma akabihinga. None ikize cy'ibintu ntibihingwa ku buso bunini, ntago bisaba ubuso bunini. Ikindi, ntago bishobora guhingwa ahantu nyine ntibisaba imbaraga nyinshi. Noneho ibaze nk'urusenda, uramutse uruteye urusenda, ugenda urusaruraho inshuro zigera kuri 4, ibiti bigihari, urusenda rukiri healthy, ugenda usarura, urushywa no kuruhinga rimwe ubundi ukagenda usarura. Kandi izi spices ziguma zikenerwa mu maresitora, mu mahoteli, mu ngo z'abantu. Bivuze ngo iyi ni business iri very profitable. Ntago mushobora kubyumva ukuntu biri profitable muri no minsi. Abantu benshi ni hano bari kuyora amafaranga bayakura. So tujya guhinga, dusubire ku isuka. So business number 6 ni ibintu bijyanye na digital services. Digital services ni business iri very profitable. By the way, ndayikunda kandi ndanayikora. N'ibindi gukora ni digital service ndi gutanga. Ndimo ndatanga coaching y'uburyo ama business 10 ushobora kubona, ushobora gukora, gushoramo amafaranga yawe. Ndimo ndabaha iyo service. Kandi se ushobora kwibaza ngo ko tutari kukwishyura, muri kunyishyura mu buryo bumwe cyangwa ubundi, muzabimenya nyuma ubwo nzambigisha ibijyanye na YouTube. YouTube izanyinjiza amafaranga menshi. So guys, izi digital services rero, iyi ni business ushobora gushoramo amafaranga, irimo irabyarira abantu amafaranga muri no minsi. Mu buhe buryo? Ushobora gukora digital marketing nkuko mbikora. Iyo ukora digital marketing urahembwa amafaranga kandi ntagaza ari makeya. Ikindi, ushobora gukora social media management, nuvuga ngo ukamanaginga TikTok, Instagram, YouTube, Facebook za company runaka. Izo companies zikagenda ziguhemba. Harimo content creation ya video, muyigarukeho. Iyi video nabigisha ukuntu bakora utuvideo dutoya dushobora gucuruza. Nuvuga ngo ukora publicity, utuvideo twamamaza ibintu runaka, hanyuma iyo badushyize kuri social media twinjiza amafaranga. Turiya tuvideo baratugurisha, utugurisha amafaranga. Bivuze ngo nuko editinga video ukayitanga bakakwishyura amafaranga. Bagenda bishyura bitandukanye. Hari uwishyura 5 kuri video imwe cyangwa 10 kuri video, biterwa n'uburyo yabaye captured naho yafatiwe nyine na resources bisaba. So ni bintu nkora habamo amafaranga menshi. None ikiza cy'iyi business guys, nta gishoro bisaba. Igishoro bisaba cyonyine ni mu mutwe n'umwanya wawe. Muri kubyumva, bisaba umwanya gusa, ubundi nta kindi gishoro bisaba. So iyi business ni gucike, ntuburaho kura amafaranga. Muze dukora amafaranga muri digital services. Business number 7, it's all about mini wholesale or neighborhood retail shop. Hano nukugira agashop, ni nka boutique irimo ibikoresho by'isuku, ibikoresho ibyo kurya, utuntu nk'utwa alimentation. Utwo tuntu
hari abantu babisuzugura ngo n'amafaranga arimo. Guys, birimo binjiza abantu amafaranga menshi ntushaka kubyumva. Noneho kuri iyi era none ukabishyira hafi muri neighborhood, handi hafi nyine y'ahantu utuye, ku buryo abantu bitabasaba gutega ngo bajye. Nk'ubu ngubu sinatega ngo njye guhahira Kimironko, nuye mu Busanza, ntago bishoboka. Bivuze ngo ngurira hafi yanjye. So abantu bafite amashops muri neighborhood bagiye kugurirwa cyane mu rwego rwo kugira ngo, kubera ko abakiriya birinda kujya kuhahira kure, basevinga amafaranga ya moto, fuel, ibintu nk'ibyo. So this is the kind of a business you have to do right now. Nimukajye muvuga ngo naheje, oya, nonaha. Yes, time for business number 8. Yindi nababwiye ko nanjye nashegeye. Let me tell you, business number 8 is about selling gas saving or energy saving products. Izi ni mbese no kugurisha ibya bikoresho bishobora gutuma usavinga gaze, bigatuma usavinga electricity, cyangwa se iyindi energy ukoresha iyo ari yo yose. Ibyo bikoresho rero ni bihe guys? Ubu ngubu abantu bari gushuruza pressure cookers. Umuntazi pressure cooker ni umuntazi nyine pressure cookers abantu bari kuzigura ku bwinshi ko zisavinga energy, bizisavinga electricity. Uhisha ibishyimbo mu gihe gito cyane kandi bigashya neza ukoresheje pressure cooker. Ubwo muri ibyo bikoresho ikindi navuga harimo insulated flasks, harimo energy saving stoves, harama energy saving nyine stoves ni ndajya mbasobanurira mu Kinyarwanda. Stoves na amashyiga asavinga energy ayariyo yose. Harimo rechargeable fans ni biriya bintu bihungiza abantu igihe hari izuba cyangwa se hari ubushyuhe. Zira fans ziri rechargeable, ziriya mana yanjye ziri kugurwa nk'amasuka, kandi uramutse uri kuzicuruza wakwinjiza amafaranga menshi. Harimo LED lighting, amatara ariya ya light emitting diodes, zira ari amatara yose ari rechargeable. Guys, bari kwinjiza amafaranga abantu bari gucuruza bino bintu. Nawe urahura ryamye umva ndi kukwereka deal ifatika. Niba ukunze ino video, please kora kuri like, nugenda koze share, sibyo? Now kadukomeze nuvuga ngo iyi business number 8 ntayikoze ntago byavamo. Now business number 9. Business number 9, it's a repair business. Guys, iyo economy imeze nabi, amafaranga yabuze, ibintu byose byazamutse mu biciro, ni gake y'umuntu azifuza ku replacinga ikintu cyangiritse. Aho kugira ngo ajye kukireplacinga guri gishyashya, ajya kureba abantu bakora repair. Ndababwiza kuri ko abantu bari gukora reparation, abantu bari nyine ku repairinga ipasi yawe yapfuye ntago ujya kugurinda ubu ngubu, kwako uzi ko ibintu byahenze ku masoko. Ikintu buri bukore no kujya kureba abantu bakora repair. Ikintu cyose cyapfuye ntago uvuga ngo ugiye kukireplacinga ugura ikindi, ahubwo ujya gushakisha umuntu ugisanasana, kubera ko nyine ibintu birahenze. Ubwo rero abantu bakora business repairing, abantu bakora repair business, barimo barayora amafaranga muri kino gihe. Guys, nago mushobora kubyumva kereka mugiye on site mukareba uko ibintu bimeze. Biteye ubwo umva biteye ubwo nago frigo yapfa ngo uvuge ngo ugiye gukoresha iyi, ugiye kugura indi, ahubwo uyikoresha kugira ngo usavinga ayo mafaranga. Buri wese muri kino gihe ari gushakisha buryo ki ya saving amafaranga, kugeza ku urukweto rwacitse uri kumva wajya kurudodesha. Instead hari igihe rwabaga rwacitse ukavuga uti ndagura urundi. Umva ibyo ni bisanzwe mu gihe economy nyine ibintu byose byazamutse, ibiciro ku masoko byazamutse. Kugira ngo uri gishyashya ukora iki? Ujya kuri abantu bagikorera repair bakagisana. Rero abantu badoda inkweto, abantu bakora repair z'amafrigo, laptop repair, nyine machine zapfuye, laptop, computer zapfuye, tuvuge ufite radio yapfuye, ufite sinzi n'abantu badoda n'imyenda. Ubu ngubu bose ikintu cyose kijyanye na repairing kirimo kirinjiza amafaranga guys muri no minsi. So nakurangiraga you can make one niba hari ubumenyi ufite mu repairing ibintu, niyo yaba ari ukudoda inkweto, niyo yaba ari ukudoda imyenda, niyo yaba ari repairing amafrigo. Kandi ikindi nababwiye ngo niba ubwo bumenyi utabufite,
it's always time for you to learn a new skill. Mujye mugenda mubyige, ubu ngubu kwiga biroroshye sibyo? Now let's move on to the last one. Guys, niba ugejeje none ahanga wari ukireba ino video nukuvuga ngo if the wayikunze ndakwinyiza ukore kuri share wohereze abandi, ikindi wibuke gukora kuri like button, hanyuma abantu bose babashe kuryoherwa, twese dutera imbere. We are growing together, guys. Now the last business for you to start muri ino era aho ibintu byose, aho fuel yazamutse, ni ikintu kijyanye na second hand or refurbished things. Okay, second hand things. Okay, nuvuga ngo ikintu ukora uragenda ugakodesha nk'ahantu sibyo, warangiza ukajya ubwira abantu kugurisha ibikoresho bishaje. Nuvuga ngo ugenda ukagura ibikoresho bishaje mu ngo z'abantu, nk'abandi bashaka kubihindura, ibitanda byakoreshejwe, ama blenders yakoreshejwe. Hari n'igihe usanga ubikuye ku muntu ushaka kwimuka agiye nko hanze, ukabimugurira kuri makeya, warangiza ukabijyana mu iyo nzu. Intebe, nkunda kubibona ku ntebe, ibitanda, amaradiyo, ama blenders n'ibindi. Ibyo bintu abantu baza kubigura, impamvu ni iyi, nuko ko ba consumers ubu ngubu kwa amafaranga babona ko ibintu byahenze byatumbagiye, bajya kugura nyine ibyo bya make, especially abantu bagiye muri ghetto nyine batangiye ubuzima. Aravuga ati kugira njye kugura ikintu gishyashya gihenze, reka ngende ngure second hand. Akagura intebe akazigura nk'ibihumbi 100, kandi ubundi busanzwe iyo ari nshyashya zigura 300 cyangwa 200. So this is the go to business. Soza rero ndabashimiye cyane kuba mwarebye izi business zigera mu 10 mushobora gukora. Umuntu yahitamo imwe bitewe n'igishoro afite ndetse n'ubushobozi n'ibyo akunze gukora, ko buriya kirazira gukora ibintu udafite ubumenyi, kirazira gukora ibintu udakunda. Naho muri video y'ubutaha mwibuke mukore kuri subscribe, mwibuke mu sharing iyi video ku bantu benshi. Guys, mureke dukure, turimo turazamuka, tumaze kuba umuryango w'abantu bagera kuri 500. Kame twagiye tuzamuke, please munzamure mukande kuri subscribe tugere nibura ku ba subscribers 1000, hanyuma twese tuzagenda tuzamukana twungurana ibitekerezo ku kintu cyose cyatwinjiza amafaranga. Ndabakunda cyane, bye bye.